Ya, zari kampani Kampani enye. Sauti sauti. Enye. Enye. Eh. None bagufatiye hehe wewe? Bamfatiye mu misozi hano inyuma. Imisozi iri haruguru. Yego. Bande bagufashe, bazalendo cyangwa FARDC cyangwa bande? Wazalendo. Wowe uri umusirikare wa hehe none? Ndi umusirikare w'u Rwanda. Umusirikare, vuga numve. Ndi umusirikare w'u Rwanda, ariko izo kampani enye bazohereje gutanga umusada muri M23. Kampani enye baziyohereje muri Congo gutanga umusahada, suko zavuye mu Rwanda? Yego. Eh. Nawe wari uri umusirikare wo mu Rwanda? Yego, ni naho ahantu mbariza. Niho hantu bariza? Yego. Ninde babatumye none ni muri Congo? Mwaje gushaka abandi muri Congo? Ubu ngubu kubera bamfashe, niyo mission yari itujyanyeyo n'ubundi. Ni mission gusa yari bajanye kugenda mufate ab'iwanyu mubasubize hehe? Basubiye inyuma, bamfashe benda kugera ku isatere iri hariya hepfo. None se mwari mushaka muje hehe? Muje mu Rwanda cyangwa muje agana hehe? Twari twaturutse Goma. Mwari mwaturutse Goma? Muzanywe n'abande? Tuzanywe n'imodoka zacu. Imodoka z'iwanyu zingahe? Zari imodoka eshatu. Imodoka eshatu. Mwari muri bangahe? Twari kampani enye n'ubundi. Kampani enye n'ubundi. Tugiye kuhagera, duhita dufungura umusururu n'amaguru. N'amaguru, mugahita muza n'amaguru. Abanyu none se basigaye hehe? Bo bagiye hehe, abo mwari kumwe mwese? Bari kwerekera ahantu bita ku isatere, uvuye Kaziba, uri kuza imbere ubu. Niho hantu bari kwerekera. Muri Nyangezi? Ni ahantu hari urukoni rw'igitaka runini. Urukoni rw'igitaka. Bagufashe kwa kangahe? Bamfashe kwa gatatu. Ni ukuvuga wowe umusirikare w'M23 cyangwa umusirikare wo mu Rwanda cyangwa umusirikare w'igihugu cya leta y'u Congo? Nyakuri ndi umusirikare w'u Rwanda. Umusirikare w'u Rwanda, aho uvuga isuku. Yego. None waje kurwana n'abandi n'abazalendo cyangwa n'abanyamurenge cyangwa waje kurwana na FARDC? Bande, niyo mission yari itujyanye yo gufata izo ngabo zacu. Muzigarura inyuma? Tuzigarure. Nuko twageraga mu nzira bakaturasa Bande babarashe? Hariya harimo aduyi mwinshi bande. Ari mwinshi? Gusa mwebwe uko mubona uyu adi uri hariya mu misozi w'abazalendo na FARDC n'ingabo z'i Burundi, murabashobora Bande, harimo ingabo nyinshi. Nyinshi cyane. Nyinshi cyane. Tukaza baturasa, natwe tukaba turazigenza, tukabasubiza. Mukabasubiza. None igihe mwabasubize, kubera iki none mwiruse? Twabonye impamvu twirutse, twari turi muri withdraw dutanu. Ubwo twakuba twari turi kugaruka nyine, twahise wa musozi niwo twahise dutereraho umwe bamfatiyeho, ko bari batubwiye yuko hari drone yanyu iri kutureba ishaka kuturasa. Igihe mubonye drone iwacu igiye kubarasa, niyo mpamvu mwahite mwiruka, buri muntu akaja muri iyo nzira. Bose baratereye, dusigara turi nk'abantu batanu, abaruguru baterera batatubwiye. Nibwo wazarendo yahise iza, ngira ngo niyo muveturo. Ndababwira ati: "Mwirasa, ni friendly force." Bahita bamfata, baransaka ibintu byose, bankubita na bati y'imbunda ngiyo hano. Igihe bagufashe bagusanze ufite imbunda cyangwa wari uko nyene? Nari mfite semuti. Semugi. Wowe ukubita imbunda nyabaki? Niyo semugi n'ubundi. Semugi gusa. Zisanzwe ntoya. Nawe aha none se igihe babazanye ino, bazobahemba amafaranga cyangwa muze mukora gusa ubusa? Turahembwa. Murahembwa amafaranga angahe? Bahembwa 50,000. 50,000 y'amakongomani cyangwa amanyarwanda cyangwa amadolari? Y'amanyarwanda. Y'amanyarwanda niyo muhembwa gusa buri kwezi kose? Yego. None imfungure muzo muzifata gute? Muzo murya gute? Muba gute muri iyo misozi? Tuba dufite ibyo kurya. Mufite ibyo kurya bibaheye? Bane babazanira ibyo kurya? Ibyo kurya, bitewe na operation igihe izamara, muhita mubifata, izabamaze iyo minsi. Sawa, ndakibazo none aho none abantu bagufashe n'abantu base b'iwacu, bazarene b'iwacu ba CNPSC, nuko sawa, ndakibazo. Wavuze witwa nde? Niyo mugabo Samuel. Eh? Niyo mugabo Samuel. Niyo mugabo Samuel. Iwanyu ni hehe? Iwacu ni mu karere ka Nyaruguru mu Rwanda. Karere ka Nyaruguru mu Sauti Rwanda. Sauti. Iwanyu ni karere ka Nyaruguru mu Rwanda. Uri umusigari wo mu Rwanda? Yego. Yego, ndakibazo, sawa. Mateka, mateka ilishikwa na CNPSC, mateka M23 ikamatwa na CNPSC.